Turagushimye mwana w'intama w'Imana, hejuru izina ryawe rikomeye. Iyo uvuze biraba, iyo utegetse birakomera. Zamuramo ijwi ryawe ugira ikintu ubwira Imana muri aya masaha, ugira ikintu ubwira Imana muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo. Zamura isengesho muri kino gitondo ku gicaniro cy'Uwiteka. Bwira Umwami Yesu akore ku buzima bwawe. Bwira Umwami Yesu asubiza intege mu bugingo bwawe. Zamura ijwi ryawe ugira ikintu usaba Imana iragikora. Zamura ijwi ryawe uhamagara ubutabazi. Zamura ijwi ryawe uhamagara imbaraga z'Imana. Zamura ijwi ryawe uhamagara ubutsinzi bwo mu ijoro. Zamura ijwi ryawe ubwira Imana ngo I need your presence. Nkeneye ukubaho kwawe, nkeneye imbaraga zawe, nkeneye ubutsinzi bwawe. Ndagukeneye muri kino gitondo, ndagukeneye muri aya masaha, ndagukeneye muri uyu mwanya. Komeza usenge, ugira icyo usaba Imana muri uyu mwanya. Hamagara Imana igukize, hamagara imbaraga z'ubutabazi, hamagara ubutsinzi bw'ijoro, hamagara kubohoka kwawe, hamagara gukira kwawe. Komeza usenge, komeza usenge, komeza usenge. Ushaka guhamagara Imana igakora imirimo ikomeye. Ushaka guhamagara Imana igakora imirimo ihambaye. Ijwi ryawe komeza urizamure. Uhamagara imbaraga z'Imana, uhamagara amavuta y'Imana. Iki gitondo kikubera igitondo cyo kugendererwa. Iki gitondo kikubera igitondo cyo kwambikwa imbaraga. Iki gitondo kikubera igitondo cyo kuva mu rwego ujya mu rundi rwego. Ijambo ryavuga ngo abasore imigenda bazacogora baruhe, ariko abategereza Uwiteka ntago bazananirwa, baziruka nk'abe kunanirwa. Ikisigiye cyo gutsindwa, ikisigiye cyo kunanirwa.
komeza uhamagara imana, hamagara imana mu mubiri wawe, hamagara imana mu mwuka wawe, hamagara imana muri kino gitondo, vuga ngo ndagukeneye Yesu ku manywa na nijoro, ndagukeneye mu buzima bwanje, ndagukeneye imibereho yanjye. Abasore nigenda bazacogora baruhe, ariko bategereza Uwiteka ntago bazananirwa, baziruka nkabe kunanirwa, bazasubizwamo imbaraga nshya. Uyu ni umwanya wo guhamagara imbaraga nshya. Hari ikirere cy'imbaraga nshya, ndimo ndacyumva ku buzima bwawe, ndimo ndacyumva mu muryango wawe, ndimo ndacyumva kigutwikira, ndimo ndacyumva kikugota. Iyo uranguruka ukagira ikintu uvuga, iyo uzamura ijwi ryawe, iyo uvuga ijambo, igira ijambo uvuga, igira ijambo uvuga, urangururuka uvuga, igira ikintu uvuga, Imana ari gukora imirimo ikomeye. Rekatabaraba yakadabaya sakatabayabaya. Komeza uhamagara ubuntu bw'Imana, hamagara imbaraga, dore imbaraga ziri hafi yawe, imbaraga ziri hafi yawe, imbaraga zo gutsinda, imbaraga zo kuwangura. Uratsinda ibyagutsindaga, uratsinda ibyakunanizaga, urava mu rwego urajya mu rundi rwego. Komeza uhamagara Uwiteka, hamagara imbaraga, hamagara umuriro. Dayimoni yikuniga, yikubuza gusenga, iki si igihe cyo gusinzira. Yesu azuminga imigisha yawe, Yesu akwegereza imigisha yawe. Komeza usenge, senga muri izo mbaraga, senga muri ayo mavuta, senga ugenda genda. Icyampa ugasenga, hari ikintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe, hari imbaraga zigiye kukuzaho, hari amavuta agiye kuza ku buzima bwawe. Komeza usenge muroko, senga mu mavuta, senga mu mbaraga. Senga wisinzira, senga wirangara. Guma ku gicaniro cy'Uwiteka, imbaraga z'Imana zigukoreho. Komeza usenga ugenda, bwira Yesu akore ku buzima. Oh shakapataba reke zabaraba yakia. Komeza usenge, hari imbaraga ikuzaho. Komeza usenge, hari amavuta gutwikira. Komeza usenge, hari umuriro ukuzaho. Komeza usenge, hari ububasha bugutwikira. Komeza usenge, Uwiteka arakwambika imbaraga. Reka komeza usenge, ijwi ryawe rirangurure. Wisenga gakeya, wisenga usinzira. Bwira Yesu nkoraho. Nkoraho Yesu nkoreshe. Komeza uhamagara imbaraga. Ndimo ndabona imbaraga zikuzaho, ndabona amavuta kuzaho. Urumutsi yawe, hamagara imbaraga ziri ku mubiri wawe, hamagara imbaraga ziragutwikira, hamagara imbaraga zirakwambara, hamagara imbaraga zirakwinjiramo, hamagara imbaraga zirinjira mu biganza byawe. Hari ibiganza byawe bigiye kuvaho inyatsi. Kubita ibikwambura, kubita ibikurwanya, kubita iyo nyatsi. Inyatsi irwanya famiye yawe, irwanya amashuri yawe, irwanya imigisha yawe. Kubita ibikunaniza byose, kubita muri izo mbaraga. Rabakabarababa yakarama yakata yakiriya brazoa yakaramaboza. Komeza usenge, Uwiteka arakwambitsa imbaraga. Komeza usenge, Uwiteka arakuvana mu rwego. Komeza usenge, Uwiteka aragushyira mu rundi rwego. Komeza usenge, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka irahura n'ubuzima bwawe, irahura n'imibereho yawe. Komeza usenge, iki ni igitondo cyawe cyo kugendererwa, iki ni igitondo cyawe cyo kwambika imbaraga, iki ni igitondo cyawe cyo kuva mu rwego ukajya mu rundi rwego. Senga mu mbaraga, senga mu mavuta, senga mu mavuta,
vuga ngo ntabwo nzatsindwa vuga ngo ntabwo nzananirwa ntabwo nzatsindwa ntabwo nzananirwa vuga cyane ngo sinzatsindwa vuga cyane ngo sinzananirwa komeza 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 utabaza imana mu kibazo cyawe tabaza imana mu kibazo cyawe tabaza imana mu kibazo cyawe tabaza imana mu kibazo cyawe yakabarabaya yakayabuza ramasengeya pray pray singa singa tabaza imana mu ntambara ufite tabaza imana mu bikugoye tabaza imana mu bigucineye tabaza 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 yego yego ugeze ahantu heza ugeze ahantu heza na utaratangira gusenga senga ikirere cyawe cyakingutse ijuru ryagukingukiye imana yagukingurira ikirere komeza usenge muri izo mbaraga senga muri ayo mavuta senga muri ayo mavuta senga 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 Shakeria Banaba, Yakanabaya, Yakatabara, Yakiria Brazo, Rapata Rabaza, Yakarabaya, Senga Wilangara, Singa Munizom Baraga, Singa Mabuta Yumurido, Singa Mabuta Yumurido, Singa Yitivakuzabaga, Singa Yitivakuyangoa, pray, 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 Singa Munizom Baraga. Say Yeshumoka, say Yeshumoka, oh Rianabo, La Bara, La Noem Gira, Noem Gira, Imani Lagushaka, Mama Sengesho Yahweh, Onjera Masengesho, Onjera Masengesho, Onjera Masengesho, Onjera Masengesho, Onjera Masengesho, which is Kinegim, Onjera Masengesho, we Genda Gache. Ongera amasengesho wicumbagira komeza usenge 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 dore imbaraga ziri hejuru yawe amavuta ari hejuru yawe amavuta ari hejuru yawe kubita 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 imigambi y'umwanzi kubita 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 umwanzi urwanya famiye ya kubita umwanzi urwanya famiye ya kubita umwanzi urwanya abakobwa biwanyu kubita umwanzi urwanya abahungu biwanyu kubita kubita cikube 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 muri nyarya yesu iyo usenga ibintu byari gucamo iyo usenga imana yari kugenderera iyo usenga iminyururu yari gucika iyo usenga ijuru ryari gusinguka senga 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 oh rabapaya rie sekiria rie shakabara rie karaba rie kabaraba rie rababaya sukalabaya rie kalaraba rie kabara rie kamanda rie buzaya rie kiria bo rie malabaya rie kabaraba rie karaba rie kiria rabo Seke, senga, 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 Imana ikingwije uruku bwawe Imana ikingwije uruku bwawe hari ingabo zoherejwe ku bwawe muri kino gito hari ingabo Imana yohereje ku bwawe muri kino gito hari ubuzima burimo buza hari ubutsinzi burimo buza hari imivumo irimo ivaho hari icyangiro kivaho hari imigozi iri gucika iyo uhamagara Imana cyane Vango ndagukeneye Yesu I need you Jesus I need your presence Raka potera dea Zekaya bani ya boza La prawizo neboya La mazokeri ya prazoa Zoni mini baifo La mabaya Zolo balabaya sio Rieke rebozae
ya pasata kapata pakarabara ria sakaya ya kararaba ya kabaraba sakabarabo zeya minibo ria lebo. Yes Lord, yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Komeza komeza muri biganza byawe mu izina rya Yesu. Ndasenge ibiganza byawe, ndasenge ibiganza byawe ya Yesu. Nakiri iby'agaciro mu izina rya Yesu. Ibyancaga intege byose ndabyiyambuye. Yesu nihuje n'ubwiza bwawe. Imigozi icitse aturako imivumo ivuyeho, aturako imigozi icitse aturako imivumo ivuyeho, aturako imigozi icitse aturako imivumo ivuyeho. Senga senga saba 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 saba. Ora babaya le karabayana zekeriya la praya lota la benevo zaya wenekia la kontala benemai zola prakatara ya kabarabaya ya kanabaya ya kanabaya ya kanebe zandarabaya edekiri ya labo. You hallelujah, way maker, miracle work, promise keeper, light in the darkness, my God. Hallelujah. Light in the darkness, my God, that is who you are. Way maker, miracle work, promise keeper. Light in the darkness, my God, that is who you are. Yes. Healing every heart. Make a saka para bos. I worship you. Make a tabara bos. I worship you. Hallelujah. Turagushimye. No utuyobora inzira. No uduha icyerekezo. No ukora ibitangaza. No udukorera ibikomeye. No utuvana mu rwego ukadushyira mu rundi rwego. Turazamura ibendera ry'Umwami Yesu kuri uyu musozi. Turazamura ibendera ry'Umwami Yesu mu buzima bwacu bwa buri munsi. Turagukomera amashyi menshi, turavuze ngo haleluya we. Ya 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 haleluya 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 amen haleluya amen haleluya amen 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 haleluya.
Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Tugiye gusengera mu ijambo. Dukomere abaririmbyi amashyi no kuri bari mu mavuta. Yohana ubutumwa bwiza ibice bine umurongo wa 19. Ijambo riravuga ngo umugore aramubwira ati databuja menye yuko uri umuhanuzi. Haleluya. Agabanye mu kayeko. Umugore aramubwira ati databuja menye ko uri umuhanuzi. Reka duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Ngiye kuvuga ijambo rivuga ngo ubuhanuzi bugiye guhindura ubuzima bwawe. Ubuhanuzi bugiye guhindura ubuzima bwawe. Haleluya. Hari umukozi w'Imana umwanditsi igitabo aravuga ngo prophets change my life. Yavuze ko ubuhanuzi bwahinduye ubuzima bwe. Fatira umuntu mu kiganza umubwire ngo rata wowe nta buhanuzi bwahinduye ubuzima bwawe. Nimba hari umuntu Imana yavuze ikintu kigasohora nagire gutya Imana icyubahiro. Mu bintu waba warabirose mu nzozi baba barabiguhanuriye. Nimba bihari komeza ujye utyo Imana icyubahiro. Haleluya. Nanone Imana iragarutse kuvuga kandi igarutse kuvuga no gukora. Harantwigeze guca dusanga hari icyapa cyanditseho ngo hano ni kwa Imana ivuga.
ndamubwira ngo ubutaha nongera kuhaca nzabwira abantu baho banike ngo ni kwa Mana ivuga ikanakora. Uyu munsi Imana ivuge ikore mu buzima bwawe. Haleluya. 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 Ariko wamereyemo Imana icyubahiro. Umwanditsi wa Zaburi yuzuye umwuka aravuga ngo ijwi ry'Imana rihindisha umwerezi w'i Lebanoni umushyitsi. Iyo Imana ivuze n'ibiti bihinda umushyitsi. Iyo Imana ivuze biraba, yategeka bigakomera. Mbwira uwo muntu ngo vuba ahangaha icyo Imana yavuze kigiye kwishakira inzira. Iyo umva ibintu bitatu biranga umuntu Imana yavuzeho. Icya mbere, iyo Imana yavuganye nawe n'inyanja irabimenya igacikamo kabiri ukambuka. Iyo Imana yavuganye nawe n'imisozi iri imbere yawe irabimenya igacikamo inzira kugira ngo wambuke ugere ku cyo Imana yavuze. Sinkangwa n'umusozi uri imbere yawe, sinkangwa n'ibiguca intege. Icyo ndimo ndeba niyavuganye nawe, ifite inzira izacamo kugira ngo bikunde mu izina rya nde. Sankungiramo gutya gatoya. Bira abantu batatu ngo bigiye gucamo. Haleluya. Anafanya njia pasipokuwa na njia, ashyira inzira ahatari inzira. Ubuhanuzi bushyira inzira ahatari inzira. Ndimo nderekwa nkabona hari inzira Imana imaze igihe iri guharura kugira ngo ucemo, kugira ngo iby'Imana yakuvuze bisore mu izina rya Yesu. Iyo hagira umuntu ngira gusaga Imana icyubahiro. Haleluya. Ndimo ndabona iyerekwa muri kino gitondo, muri kuno kwezi. Iyavuganye nawe irambwiye ngo igiye gushyira inzira ahatari inzira kugira ngo wambuke mu izina rya Yesu. Ariko hari umuntu Imana yavuganye nawe nimba arimo yavugiye ngo haleluya, anafanya njia pasipokuwa na njia. Irambwiye ngo igiye kurema inzira. Numbaze ngo bizaca he? Numbaze ngo bizagenda gute? Izarema inzira. Mariya Imana iramugenderera iramubwira ngo ugiye gusama, ugiye kubyara umwana w'umuhungu, uzamwite Yesu. Mariya aravuga ngo bizashoboka bite? Nje kuvugana n'umuntu wibaza ngo bizaca he? Bizaca mu iyihe nzira? Bizagenda gute? Ni wowe nje kubwira muri kino gitondo. Nje kuvuga ngo hari inzira ibonetse, hari inzira ibonetse, inzira ibonetse, inzira ibonetse, inzira ibonetse, inzira ibonetse. Ariko hari umuntu urimo wumva amavuta ngo agire gutya yumve. Abisirayeli bageze imbere babona nta nzira yo kugira ngo bagere i Kanani ihari, babona nta nzira ihari kugira ngo bave mu buretwa, babona nta nzira ihari kugira ngo bagere i Kanani, babona bari muri danje, babona bari ahantu habi cyane, babona bari ahantu hadakwiye cyane. Sinzi nawe ibyo uri bubona ukabona nta nzira. Imana yambwiye ngo iki gitondo ngo ni igitondo cyo kurema inzira. Imana ifunguye amayira yawe. Sona libaya fa zeni ato. Imana irambwiye ngo ntabwo uzakorwa n'isoni. Imana irambwiye ngo ugiye kwikorera mu buryo budasanzwe. Imana irambwiye ngo mu minsi umunani izakuvanaho igisoro. Anafanya njia. Ko ndimo numva Imana ireba inzira,
mfate uwo muntu mbwire ngo imanire mu inzira inzira ndayibonye ni ukuri ndimo ndahanura inzira ndimo ndahanura inzira y'uburyo uzava mu gukodesha ndimo ndabona inzira y'uburyo ugiye kuva mu musiribateri ndimo ndabona inzira y'uburyo ugiye kwishyura rya deni riri imbere yawe ndimo ndabona inzira y'ubutsinzi mu rugo rwawe ndimo ndayibona inzira imana yayifunguye imana yafunguye inzira imana yafunguye inzira ndagira ngo mubwire ko uyu munsi kino gitondo nimba ufite ajenda yawe fata ajenda yawe fata ajenda yawe fata ajenda yawe andika iyi tariki andika uyu munsi ni umunsi imana iremyemo inzira iyi ni itariki imana ishyizeho inzira iki ni igitondo imana iremo inzira ugisohoka ahangaha ugeze hanze hari telefone iri buguhamagare iri sipesho mu minsi itatu hari amavuta numvise uyu nguyu yayaturiye mu minsi itatu imana irakuvana mu makuba iminsi itatu uyu yabyakiriye byakiriye mu izina rya Yesu ndimo ndabona umubare gatatu mbonye umuzuko ndimo ndabona umubare gatatu mbonye ubutsinzi ndimo ndabona umubare gatatu ariko twahaye imana icyubahiro uyu mama w'inzobe hariya wowe uri inyuma ya yego umva uko Uwiteka avuze yambwiye ngo nkubwire ngo agukirije umutwe urwaye uburwayi bw'umutwe bumeze nka atake ntiwamenya ukuntu bigenda kuko hari nubwo unywa imiti ntukire imana yambwiye ngo igiye kugukiza ndangije ngira iyerekwa mu gihe nahanuraga ku buzima bwawe mbona ibintu bijyanye no kurwanywa mu bucuruzi mbona ubucuruzi bwararwanyijwe imana irambwira ngo mu minsi icyenda hari igitangaza kigiye kuba mu buzima somerando umuryango kandi hari ikintu cyari kibwicariye ndimo ndumva kivaho cyamburwa imbaraga ndimo mpanura ku buzima bwawe imana irambwira ngo mbwire umuntu wese uri mu iteraniro ngo imana imuvanyeho igisebo imana imuvanyeho igisebo haleluya sinzi inzira bigiye gucamo sinzi inzira bigiye gucamo ndimo ndabwirwa ngo imana igiye kwishakira igitambo imana igiye kwiremera inzira imana igufungura ingendo z'amahanga mbonye urugendo imbere yawe urugendo rujya mu gihugu cy'ubugande felake za benifo nabonye uhahurira n'abantu babiri mbona abo bantu mukoranye poroje nini cyane imana irambwira ngo irakwibutse ko wayisenze kandi wayikoreye umuryango wawe ugiye kubona ikiganza cy'uwiteka oh haleluya ko ndimo numva amavuta muri uyu musozi wowe wambaye agatambaro k'umuhondo wowe haguruka gusengere lemase voribayi uwiteka arambwiye ngo aguhojeje amarira kandi amasengesho uvuyemo imana yayumvise ndagiye kubona mbona urimo urasengera akazi uwo muntu yambaye ikabutura ya kake za londe la mekisa la vargari zominifo yambaye n'ibirenge kandi nagiye kubona mbona ibumoso bwe mbona hari umwana bari kumwe w'umukobwa zomini fola drone nagiye kubona mbona iyerekwa mbona hari igitero gikunda guca iwe giciye mu ipusi hari ipusi izenguruka inzu mufitwe n'uburwayi bw'isereri umuryango wose Yesu yambwiye ngo agiye kubakiza muri uyu mugoroba agiye kubakiza bitarenze uyu munsi ariko ndimo ndumva amavuta adasanzwe ndimo ndumva imbaraga idasanzwe ndimo ndumva iyi tariki ugomba kuyandika haleluya iyi tariki uyandike haleluya imana ifunguye imigisha yawe iyi tariki uyandike ahantu muri ajenda wandike iyi tariki wandike iyi tariki wandike iyi tariki wandike iyi tariki icya kabiri kigaragaza umuntu imana yavuganye nawe birashobotse nuko
ibitajyaga bishoboka bishoboka. Hallelujah. Hallelujah. Ubundi nta muntu uba igikomangoma atarize, ariko kuko Imana yari yavuganye na Dawidi ari mu ishyamba, ntago Bibiliya itwereka primaire na secondaire Dawidi yize na université yize, ariko umwuka w'Imana yamujeho aramwigisha. Umwuka w'Imana azagushoboresha ibitajyaga bishoboka, azatuma bikunda ibyanze gukunda, ibyanze kwemera bizemera. Yesu yahamagaye Petero aramubwira ngo nkurikira. Petero agenda hejuru y'amazi, nawe akandagiye abona birakunze, yongeye gukandagira abona birakunze. Fata uwo muntu umubwire ngo Yesu agiye gutuma byemera. Ibintu ndimo mbabwira si imigani, ni ibintu ndimo mbona, mbonye Imana igiye gutuma byemera. Imana igiye gutuma byemera. Haleluya. Ariko wahaye Imana icyubahiro. Imana igiye gutuma byemera. Hari abantu bagutaye ngo kuko ngo bitemera, ngo barabona bitemera, ariko niyo nkubwire ngo nyuma y'uyu mwaka bazagaruke barebe, bazasanga ibintu byahindutse, bazasanga izina ryahindutse, bazasanga amateka yahindutse. Ndimo ndumva umubare gatatu, nyuma y'iminsi 33 hari ikintu Imana igiye guhindura mu buzima bwawe. Haleluya. Iki ngiki n'abanzi bawe bazakiriba batinye, babaze ngo ni iki cyabaye. Uyu mubare wakire, byakire, byakire mu izina rya Yesu, byakire mu izina rya Yesu. Uyu mubare 33, uyu mubare 33 wakire. Bantu bazabaza ngo bigenze bite, uzababwire ngo ni Yesu wabikoze. Ako tuhaye Imana icyubahiro. Mbwira abantu batatu ubabwire ngo uwo mubare wandika ahantu. Bambwire ndabizara babasinziriye. 33, uyu mubare gatatu bawitondere. Ndimo ndumva hari ikintu kigiye kuba, ndimo ndumva amavuta y'umuzuko, ndimo ndumva ikirere cyawe. Tangira witegure kugenda nk'uko abanyabisubizo bagenda. Tangira witegure kuvuga nk'uko abanyabisubizo basubiza. Tangira witegure, tangira witegure. Ijambo ryatubwiye ngo uwo mugore abwira Yesu ngo dako uri umuhanuzi. Mu yandi magambo batangiranye atabizi ko ari umuhanuzi. Yesu ngo aramurondora amubwira ubuzima bwe bwose. Uyu mudamu ngo aratangara, ngo aravuga ngo databuja menye ko uri umuhanuzi. Ndimo ndumva amavuta y'ubuhanuzi mu kirere, ndimo ndumva ubuhanuzi butuma byemera. Uyu mudamu yagiye ku mugezi yitwa Maraya, ataha yitwa evangelist. Haleluya. International evangelist, umuvugabutumwa mpuzamahanga. N'uyu munsi arimo arabwiriza i Kigali mu Rwanda kandi atagihari. Yahoze yitwa Maraya, ariko ubuhanuzi buhindura izina rye, ubu ngubu yitwa umuvugabutumwa. Aragenda abwira abantu ngo come and see, muze murebe umugabo umbwiye ibyanjye byose, muze murebe umugabo uhindura amateka, muze murebe umugabo ufite imbaraga zihindura. Ntabwo Imana ikuvugaho ngo usigare uko wari uri, ntabwo Imana ivugana nawe ngo ugume mu gisuzuguriro, ntabwo Imana ivugana nawe ngo abanzi bawe bakomeze kugira imbaraga ku buzima bwawe, ntabwo Imana ivugana nawe ngo umurozi wawe agumane imbaraga ku buzima bwawe, ntabwo Imana ivugana nawe ngo ugume muri bya bindi wari urimo, ubuzima bugomba guhinduka. Numvise uyu munsi hari icyo Uwiteka agiye gukora. Mfite umwanya mukeya, hari byinshi ndimo numva, hari uburyo nakabibwiyemo, ariko duhaguruke. Ndagira ngo duhamagare Imana ikora ibintu bikomeye cyane. Duhamagare amavuta y'ubuhanuzi ku buzima bwawe, duhamagare imbaraga zihindura amateka ku buzima bwawe. Ya ya ya.
Yes. Pakato la fosika. J'ai longtemps la mekis. Yego. Yego. Hallelujah. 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 Imana ivanya tsikubiganza byawe. Hallelujah. Haro mugisha. Fata ituro rini maturo ufite. Uvuge ngo iyi nimbuto ntanze iyi minsi 30 ntinsi guko narindi. Ufate iryo turo ryawe ushyira hariya mu gitorisho badufashe bava babishyira ari uko ari bitatu ushyiremo ituro ryawe uvuge ngo sinsigara uko narindi numvise hari ibiri bube mu minsi itatu ibyo ari byaranze nyuma yo gutanga ituro ryawe ushima wihuze n'umugisha wawe ihuze na finance ihuze n'ubutunzi bikore wihuse mu izina rya Yesu Mm, abarimbyi badufashe indirimbo. Bikore wihuse. La kata mekeza zopras. Menamas kolabasa. Le kanto logeza. Diego. Yeah, bro.
abari ndi bazana imbere tushenga Hallelujah. Reka duhe Imana icyubahiro. Zamura ibiganza byawe. Vuga ngo Mwami Yesu. Mwami Yesu. Nakiriye ubutsinzi bwawe. Nakiriye ubutsinzi. Izina rihinduke. Izina rihinduke. Yakobo yagiye gusenga yitwa Yakobo ataha yitwa Israeli. Hallelujah. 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 Yabesi nyina yamubyaranye agahinda mwita agahinda Imana imuhindurira izina. Bwira Imana ngo ndagushimye ko mpindurira izina. Imana niyo yonyine ibasha guhindura amateka y'umuntu. Niyo yonyine ibasha gukora ibikomeye. Hana yagiye gusenga yitwa ingumba ataha yitwa nyina w'abana barindwi. Imana igiye kuguha yongere iguhe. Yongere iguhe, yongere iguhe. Sinzi ubugumba wazanye. Ubugumba burya si ukubura umwana gusa. Ubugumba si ukubura urubyaro gusa. Hari igihe umwe agumbahara mu rubyaro, undi akagumbahara muri finance, undi akagumbahara mu kazi, undi akagumbahara mu bijyanye n'urushako. Sinzi ubugumba winjiranye ana we, ariko ngira nkubwire ngo Imana yumviye gusenga kwawe. Urasubira mu rugo izina ryahindutse. Vango ndagushimye Mana kuhinduye izina ryanjye. Izina ryanjye rirahindutse. Ubuzima bwanjye burahindutse. Imibereho yanjye irahindutse. Haleluya. Ndagira ngo unyemerere umunota umwe usimbuke kandi agira icyakurwanyaga. Rimwe, kabiri, gatatu. Haleluya. Ndagira ngo utangire ukandagire Satani wakurwanya kandi ngo ubashe Imana yabuguhaye. Simbukamo gato, simbukamo gato, simbukamo gato. Yego. Yego, yego, yego. Sela limanda na bala meso ya kini mando. Yeah.
Fata umuntu mwegeranye mu kiganza gato mwirukanse mubwire ngo Imana irabyirukanyije kugenda haleluya samwiruka hamburutya gatoya hari ahantu uri muva ihangane sone binifa yehova haleluya ye gufata petero yamuvangeyo hari marayika w'imana imana yohereje kukuvanayo ye abanzi bawe ejo bazakureba basange imana yakuvanyeyo ye ye so my friend haleluya haleluya uyu mugabo wambaye amarinete imana ikukirije uburwayi bw'umutima saloka imana ikurinze gukenyuka zamik enimani hari umwana wawe imana igiye kubohora ndimo manura kuri we ndimo ndabona amarika aho abantu benshi ufunguza wowe imana igiye kuguha inzu hari umuntu mbonye aguha imfunguzo z'inzu mbona sona binifu ndabibonye sona ya binifu duhe imana icyubahiro uyu mwene data wambaye ikote wowe sengera telefone irize iminsi ibiri hari telefone irimo ijya kuguhamagara igasubira hasi iyo telefone niguhamagara uzasubizwa ibintu wasengeye imyaka itatu hari telefone ndimo ndayumva ye ngo yoheje ubutabazi bwihuse zami adiafo nani akostia ngo dore mbahaye imbaraga ngo nk'izo nahaye petero uva mbivuge
bivuge hari abantu batabishaka ye bivuge ye umva imana iravuze iguhaye kugenda hejuru y'ibyakugendaga hejuru hari ubundi bubasha hari ubundi bushobozi hari ayandi mavuta ariko ndimo ndayumva nawe urayumva haleluya ego rata imana igiye kuguha amafaranga menshi dalake zava bigeze gukora ibintu by'imyuga ibiki mekanike imana igiye kubiguhera mu mugisha haleluya sona ribanda yakota be I will sell doni ya binifa abantu bakeneye visa muzamura ibiganza ya minota irageze muzamura ibiganza ndabuhoje visa mu biganza byawe visa y'umugisha ivisa y'umugisha kuhoka k'umugisha ndimo ndabirekura ku buzima bwawe ndabirekuye mu muryango wawe ndabirekuye mu mibereho yawe ndacinyatsi n'ibyagucaga intege byose fata hano irukanka hariya hepfo wongere ugaruke ufate mu kiganza wari warazinzwe ariko bagiye gusanga ahantu bagushyize Yesu yakuvanyeyo haleluya you free haleluya haleluya reka senge dusoza biraryoshye ariko reka soza muri biganza data mu izina rya Yesu ha ibiganza by'umugisha ha famiye y'umugisha iki ni cyumweru cy'ubutabazi buturutse ku Uwiteka murwanirire mutsindishirize muvaneho igisebo muvaneho kunanirwa muvaneho gutsindwa hari itariki guteye ubwoba ariko ntacyo uzaba hari imitego imbere yawe ariko uzayitambuka hari inyanja imbere yawe ariko uzayisimbuka reka tuvuge ngo haleluya imana iguhe umugisha katwakire pastor nabiriya dusabire umugisha dusoza yamubwire ngo gukiza indwara ni kamere ya Yesu